Hello. Hi. Umeze neza? Ni sawa? Sasa rero niba munkunda, ibiganiro byanjye bibaryohera, ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe, ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine, hanyuma uhite ukora no kuri iriya nzogera, videwo yose izajya iraza uzajya urayibona, icyo kintu ukajya ugenda utagikoze. Ewana, iyo ukoze subscribe buriya mba mfite imbaraga nyinshi cyane. Abantu murakazi, iyi siporo murayizi? Nshaka kugira ngo ndabizi ko mutangiye kwanse yajya kutubwira ngo iki noneho. Nshaka kugira ngo mbabwire uburyo ushobora kurongora iyi gituba gikumye. Ngo mutangiye kwireba ndabizi. Mutangiye kujya mureba munikoraho mwumva uburyo icyanyu kimeze, igituba gikunnye uburyo kirongorwa ewana. Abantu mugifite nyine namwe murabyumva, ariko hari utuntu nyine ngiye kubabwira nyine twa tundi dushyashya, twa tundi mutazi. Hari igihe ugifite ariko ukaba utazi uburyo kigomba gukora, uburyo kigomba kurongorwa. Cyangwa se igituba gikunnye ugasanga utangiye kwibaza ngo kiba kimeze gute. Ni ibyo ngibyo rero. Nshaka kugira ngo nyine ewana uri ready nyine twagiye. Ni uburyo nyine bumeze gutya nyine, bwa kundi umeze nk'umuntu uri kubyina amakuru nyine, umutwe wawe imagine ko nyine twagiye turi no kumanuka nyine. Igituba gikumye ni igituba cya kindi kimeze neza, igituba gifite byose. Byose wibaza rero ngibi. Byose cya gituba kigira amazi, cya gituba nyine cyaciye imyeyo. Cya gituba nyine buri wese agirira appétit, ni igituba nyine gitera appétit nk'umureti n'amafi. Icyo gituba rero ni igituba nyine urabona nkanjye uri guseka, ese wambaza niba nanjye nyifite. Igituba gikunnye ni cya gituba ewana kabisa gisekeje, cya kindi gitera ibyishimo, cya gituba gisa neza gihora kiyaga, no mu mwijima kirayaga. Igituba gihumura. Igituba gikunnye ni igituba gifite ibintu byose, nakubwira ngo n'amaso n'ibiki na za nguni, indirimbo n'ibiki nyine, umuziki. Igituba gikunnye rero ni igituba, cya gituba ukigikoraho wumva nyine ari igituba gifite ubwisanzure, igituba kibobeye, igituba cyoroshye kitagoranye, igituba gifite imyeyo, hahandi umugabo wakigezeho yumva ko ari igituba cy'ukuri, yumva ko ari cya gituba akeneye, yumva ko ari cya gituba kiramuha byose, ko ni igituba kiryoha cyane. Ya mboro nayo iyo igikozeho itaranakoraho bya nyabyo, ubwo ikozeho nk'iyigendera, isigara iri kujya igira nka gutya, itera imisonga buri kanya. Iba yumva nyine ifite inyota n'inzara kugira ngo ayo mazi yanyweho nyine inarye nyine ihage, ko ni igituba kiryoha cyane. Nshaka kugira ngo rero tubiganireho neza, wowe utagifite wenda hari uburyo ubutaha nzakubwira nawe uburyo ugomba kukigeramo bikagukundira. Ariko ubu nonaha nshaka kukubwira uburyo kiryoha, uburyo kimera wa mugabo we, niba uzi ko ugifite ugikomerewe, kuko kiriya gituba ni icy'agaciro, kiraryoha cyane byahataye. Igituba gikunnye rero ewana, kurya ibiryo birimo umunyu n'amavuta ntako bisa, ibyo byose nyine biba birimo. Ni hahandi usanga igituba nyine, cya gituba gifite ibintu byose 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 byose. Cya gituba iyo utangiye kukirongoraho gake cyane, ho gake gake gake, Gitangira kujya kikwereka urufu rumeze ukuntu nyine rw'umweru dede. Mugabo ko utangiye kubyibaza, wese wibuka cya kintu mwahuye, cya kintu nyine ushobora kuba waranakivumbye, rero bazakumena ijisho. Bakirongora bate? Umva ukuntu bagikora rero icyo gituba. Iyo bakirongora, uburyo ugicumita ukumva ni igituba fresh, ni igituba utangira kozaho udutoki, ugashyiramo imboro mo indani, imboro ukayimanuramo imbere. Inzira zose ziba zirangaye nk'ariya marembo rwose, eh. Amarembo y'imipaka se uzi ukuntu aba arangaye? Ushyiramo imboro ukumva ni igituba kiri gutanga inzira kabisa. Igituba uhera ku mutwe wacyo ukumva gitanze ubwisanzure, nta stress kigira, nta kajagari kigira. Ni igituba cyiza cyane, N'impumuro yacyo mbese n'indebo yacyo uba ukibona ko ni igituba gisa nk'ikigira amatwi nyine, utuntu tumeze nka gutya, ku buryo imboro iyo igiye gutambukamo nyine bisaba gufungura. Turiya tuntu tumeze nk'utubaba, nta mababa abayo, ariko nyine utuntu dukunnye tuba tumeze kuriya, ndavuga imyeyo ku bantu muyizi. Icyo gihe utangira kujya ucumita twa tuntu dukunnye turi ku gituba, tugenda tuzamukana n'imboro, tumanukana nayo, genda wumva ibintu ari neza, ubuki bwaguye mu buki nyine. Umugabo nyine araryama agasinzira, ewana akajya agenda amanuriramo imboro, ayisunika neza cyane, ku buryo wumva ko nyine isi yabaye iyawe, n'uwo isi ya babiri nyine, mugenda muganira, ngo ari kugucumita, umubwira uti: "Chéri, burya ufite igituba kimeze gutya, igituba cyawe burya cyari gikunnye chéri, none siwacyumvishe se?" Ubwo ndagusubije rero, witonde. Nshaka kukubwira ko rero ugomba kumenya neza ko igituba kimeze gutyo, niba mu nzu iwawe ugifite, nyaboneka gikoreye neza nyine nk'uko wagihawe. Uba ufite amahirwe ugifite mu nzu. Hari igihe wenda hari umusore uri kujya aravuga ati: "Ubuse njyewe ko nshobora kujya kugishaka hanze, nagenda mvuga ngo iki?" Nyine bivuge nk'uko ndi kubikubwira. Igituba gikunnye, Igituba gifite ibintu byose, amazi n'ibiki, douche na toilette bibamo. Nicyo gituba. Noneho iyo umugore murimo neza mwembi, ewana ugitangira gushyiramo, hari uburyo utuzi dutangira kujya duca mu mpande n'impande. Ntabwo cyo gisaba kugira ngo ufate imboro wirirwe uri gucuranga, oya, ukimanura neza kuri cya gituba kimeze neza kidafite ibibazo, ugishyiramo imboro gitangira kujya kigenda, wagira ngo ni nk'agatiyo kaba kari gupfumuka, ukabona utuzi turi kujya tuzamuka, kumva igituba kiri koga neza, kikoza imboro ikamera neza, igenda ihaguruka yiyongeza hirya no hino, kumva iri gufata umurego ukabije cyane, kubera ko mo indani igituba kiroroshye nyine, Ni igituba gikunnye nyine, ewana gifite ububobere bumeze neza gatoya. Rero ukibeshya ugafata nk'imboro ngo ugiye kunyaza, ye baba we, dutangira ukuvuga uti: "Ese ubu ndasubira muri douche kuko chéri uransubiza muri douche?" Umva, uba ugomba nyine kukimuhereza akagisasanura, Kubera ko nyine waragikunnye, nicyo gifite uburyohe. None se ubwo buryohe nutabumuhereza nyine, ubwo urumva ugomba kubumuhereza kugira ngo nyine ibyo biryo ni iby'umugabo, ntabwo ari ibya wa mugore we. Menya neza yuko wagikunnye kugira ngo kiryohere umugabo. Nizere ko noneho wumvishe nyine ukuntu kiba kimeze, igituba gikunnye, uburyohe buba burimo bwonyine kugira ngo buba bwabaye. Mugabo rero ndagira ngo nkubwire uburyo nyine uba ugomba kugira ibintu vuba vuba nyine, kugira ngo utamutindira agasubira inyuma, ko kiriya gituba uburyohe bwacyo ni bwinshi, ushobora kukigabanyaho gato bikamukubana ibibazo. Rero nkubwira nti: fata imboro yawe, umutunguru uhita umunyaza nyine. Ushobora kujya ugenda ugira gutya cyangwa ukamanura, ukajya wandika umusaraba ukagiteranya, ariko. Ukagiteranya. Kiriya gituba gifite amazi kuriya ntukagipfushe ubusa, yamene nyine, uyamene ku buryo umugore azahita yicara akavuga ati ariko nanone nizere yuko umugore uri kumenera amazi gutyo atari aho ngo abe yagagaye, ntabwo yaba mu bwigunge, kuko icyo gituba nanone ndabizi ko gitesha umutwe iyo kiri kurongorwa. Icyo gihe umugore aba ari kurashya ubuguru buri kanya, utuboko ntabwo twicara hamwe, umunwa reka ari kukubwira utuntu twinshi cyane, nawe nyine ewana uragikora ukamva ya matwi ugashyiramo ibiti, bigukundiye ukamukomanga ijana rikuzura. Nshaka kugira ngo nkwibutse yuko umugore wawe niba ubona atari gukoma mu gihe uri kumukoma nyine, icyo gihe kano kaboko uhita ukajyana ugatangira ukajya umukora mu mutwe, atangira yenyeganyeza buri kanya, uri kumuyagaza, babyita kuyagaza umugore. Icyo gihe noneho ewana yari agikunnye nyine kugira kiguhereze neza, ku buryo aya mazi niba aryamye hano arajya kubita ku gikuta no kuri purafo hari ukayavumbura neza, kibamo amazi. Witonde, nujya ugisanga kimeze gutyo niyo akazagira umuntu ukubeshya ngo upfe kukivaho utayazanye, kuko abajeje. Babwire neza yuko ngewe gutyo ubu tuvugana ngewe nyine reka gushyuka kuko kumbona nicaye hano byakuvuna, wafata indege pe. Ahubwo ibuka ukore subscribe, ukore nyine utange share hariya hirya nyine no kuri ya nshuti yanjye nsange byagezeyo, noneho kugira ngo gituba gikumye tujye tukimeza neza fresh, kugira ngo tujye duhurira hano neza turyoshye nyine nta stress nyine twirya. Kubwira ko nongera kugaruka mu kanya, nizere ko nyine wumvishe igituba nakubwira ko kimeze. Igituba gikumye gisaba kunyazwa cyane, amazi ukayakuramo neza, kuko umugore ayo mazi utayakuyemo atuma arwara akaremba burundu, atuma ajya no mu bitaro, kandi imboro uyifite yo kukirongora, mbese ukanakura kuri iyo myeyo ukayikozaho intoki ukayikurura ukumva ukuntu imeze, no mu ntoki iraryoha. Mu ntoki iraryoha rwose, uwumva inyerera ibintu bimeze neza cyane. Nizere yuko nyine uba ugomba kukirongora witonze kandi nkumva nyine ugakoresha ka kanyabupfura nyine, ariko mu kunyaza nta kinyabupfura kirimo, uba ugomba kukinyaza amazi yose agashiramo hahandi ukabona ko uko biruka ngo kambe mbitse aha ngaha ejo nzayakoresha. Kuvuga ngo nyine kwa kundi utangiye kubikora ukakibuka ko nyine kirakunye, ukajya ugenda ushaka wanagisoma ukagisoma nyine kuko nyine ubwo buryohe butangirira mu mutwe, mu jisho, ku munwa, hasi ho reka sinakubwira ko niho utangira winjirira. Urakoze cyane kandi nizere yuko ugomba kuzagikora neza cyane, unanyandikira umbwira uti hari akantu utambwiye, noneho ejo ndaje agusobanurire neza cyane. Murakoze.